gusorana Mungu hanyuma rero reka twiyegereza abantu bamaze kugera hangaha kuko mwagiye mubibona ihe muri uru rugendo umuntu yakwita urugendo rw'umusaraba muzukuri tumaze kugira umubare mwinshi utabarika w'abantu bacu bagiye barengana bafungwa bazira akarengane bazira ko ari abanyamurenge bazira ko ari abatutsi bazira ko bari gutabara ubwoko bazira ko babonanye na basaza babo n'abakuru babo mwagiye mubibona ba Dr. Azaro bafungwa kugeza uyu munsi tituramenya amaherezo yabyo uko bizagenda hariho abagiye bagwa mu maprizo so ni ikintu gikomereye ubwoko kugeza kuri uno munsi ariho twageze ngo dutumire umukozi Rose Mapendo kugira ngo aze atuganirize hejuru y'iki kibazo cyane ko nabashe kuganira na Jenza avuga ko nabo babaye hari ahantu barahazi tubwira ngo uyu munsi aze kudusangiza amakuru ndetse no gukangurira abantu gukora bikeya bishoboka abantu tugomba gukora biri mu buvugizi rero niyo mpamvu uyu munsi twabatumiye kugira ngo muze tuganire Jesus sinzi nimba yabashije kumufatisha wenda yazamuka birashoboka ko wenda atamenyereye ibyaha ku mihanda ariko arareba ahantu handitseho Mike ayikandeho ubwo ngubwo turaba tubonye ko yasabye request yes muranyanganira nibyo nari ndimo musobanurira kugira ngo yakire Mike abashe kuzamuka n'ubundi yarambiye ko agiye kubikora yes wakomeza Charlie sinzi rimba ari Free Lazaro rufite Mike hanyuma wazamo yazamuka Free Lazaro uratwumva sinzi nimba uri kutwumva nimba ari ngiye ndabumva nari narangije cyo byo narimo nabirangije ariko nyine turamutegereje umutumirwa wacu mama Mapendo no mama ngira ngo yaciye muri nakwita ko runo ruyenzi rwo rw'umusaraba ibyo bitewe n'ibyo twumva n'ibyo abwira abantu iyi nzira abantu bari guca mu munsi mama Mapendo yaciye ya mama Mapendo nawe yaciye niba nabyita kumwera kuri iki gikombe n'abandi bagenzi bacu bari kukinyweraho cakababara agahinda n'agasuzuguro abifitemo experience kandi sinzi ko muzi ko mama Mapendo ari we mu mama wenyine w'umunyamurenge wakandagiye muri White House ni ukuvuga ko ari mu bantu baciye agahigo sinzi niba muzi izo story yakandagiye muri White House ndatekereza ari igihe cya Bush niba ntibeshe so kuba tumufite hano sinzi impamvu nta bakobwa b'abanyamurenge bari mu kuza hano ku ma Twitter space ngo yangira ngo bashatse cya kintu cyo kwitinya abakobwa bacu ni nka ko nabivuga buriya ari umukobwa umwe numvise ejo bundi aravuga ngo arazamutse rubahita yari yatwatatse arazamuka arangije kuzamuka aravuga ati yatinye kuvuga kubera badatabukwe n'ibindi bintu byinshi ariko buriya ahantu hari akarengane umuaktiviste wese nta kintu agomba kwitinyaho iyo upfa ntabwo ureka gutaka hari ibintu bimwe na bimwe turambika hasi tukabanza tukarwana hanyuma indi mico tukaza kureba uburyo tuyubahiriza nyuma ibibazo byarangiye rero kabisa mama Mapendo ni umuntu wabashije guhaguruka akora ibintu bikomeye kabisa bikomeye abantu bose twese n'abandi bose bagomba kwigiraho ikintu cya mbere njyewe mwigiraho mama Mapendo ari mu bantu bahagurutse bazamuka iwacu ruguru baja kubaka ikintu cy'ingenzi cyane
sinzi niba muza abantu duzadusoma bibiliya hari ese niba Nehemiya bagiye kubaka Jezu niba Nehemiya bagiye kubaka ya bumvishije inkinge ziwabo zasenyutse nk'uko iwacu byagenze barazamutse bata ubuzima bari barimo bwiza baja kubaka ibyo bivuze iki bivuze ko muri twese hari abantu benshi batabashe gukora icyo kintu ariko kugiti cyaje hari gihe natengereza nkavuga ati se fate wenda utundu twanje wenda ngiri ndimo gushaka uburyo shobora kwiyubakamo ngo nje kuinvestisa mu minembwe hari abamayimba bashobora kugira guti abagatwika ariko ari mu bantu batabashije kureba ibyo byose ngira ngo uwavuga ko ari mu bantu bagerageje kugaragaza ishaka ryo gukunda iwacu no kwerekana ubushake bwo kubaka iwacu nta wabayibeshye uko ni ukuri kabisa kandi icyo kintu kigomba kuzajya kubera ko kubaka hariya nuguha agaciro abase na basogokuruza biwe kubaka hariya ni ukwerekana presence y'umunyamurenge ku butaka bwa Congo presence y'undi muntu wese ushaka kwagazwa nubwo bo wasenya nabwiye abantu utavuga ati nubwo twokubaka kandi kubona yahageze reka wenda mama mapendo ngira ngo mike yiwe yabashije kuyifungura arazamuka munyemerere nanone tumwakire nubwo abantu bakirimo baza binjira ariko munyemerere tumwakire kugira ngo abashe kuba ya suzi audience ndetse aduhe introduction by joining a space mama mapendo wafungura mic yawe nimba utwumva nareba ahantu hariho akamikoro mute ukande kuri ahantu handitse arabona ahantu hariho akantu ka mikoro gatukura ugakandeho ushyira muri mute umufotorere ukamuhe kuri WhatsApp kugira ngo yes reka nze nkamuhere nkore screenshot nkamuhereze hanyuma abashe wenda kukabona neza mubijabo wakomeza reka muhe screenshot kugira ngo abashe kwaccessinga neza ngahe muheza ako nkohereje jenzo free dr Lazar wakomeza waruri usobanurira abantu muzukuri ibi ni ibintu abantu benshi batarasobanukirwa muzukuri ntekereza ko bamaze gusobanukirwa ikintu ni intwari kandi zafashe ya mbere kuvuga ngo muri no minsi karubaka amazu karashira ibikorwa by'iyo mu minembwe ni ibintu abantu benshi batumva babifata nk'igikorwa cyo kwiyahura cyangwa se babifata nk'ikintu navuga ko kirimo gukogwa kitakagombye gukogwa muri iki gihe kuko abantu benshi bumva ko umuntu agomba kubaka mu mahoro mu iterambere mu bintu nk'ibyo ngibyo nibyo wari uriho usobanurira abantu noneho wenda mama mapendo nibiza gukunda yakuye muri mute wenda aze gufata ijambo cyangwa se aze kudusuhuza wenda free dr Zara wakomereza aho warugeze ndi bizyo gatoya ariko nari mvuze ati mama mapendo kabisa na amahirwe kuba tumufite hano ari mu bantu bafite inzu nziza mu minembwe ari mu banyamurenge bakandagiye muri White House rero kuba tumufite ni ibintu by'agaciro kabisa na amahirwe twahawe kugira ngo tubashe kwicara tumutegere tugire nibyo twabasha kumwigiraho sinzi wenda mukomeze mugire turebe niba zamuka tekinolojiga ya kubakecuru muzirikane ko no mumama ukuze ntago twavuga ko wenda yatinze kuzamuka no mu buryo bwa tekinika ariko ari buze kongera kuzamuka ari mwe mu bantu bafite ibikorwa mu minembwe kandi bagaragaje gukunda igihugu kugeza wamuhaye ako kantu ya nakamo na ari kureba uburyo namuhaye screenshot kuri WhatsApp
kugira ngo abashe kuba yo. Okay. Okay, na itonde gato yazamutse. Yazamutse. Reka kwereka ukuntu tubigenze. Noneho nta ahita avuga turamwumva noneho. Ntashire muri unmute. Aha ngaha wovuga mama Ese muranyumva? Ego aho turakumvise neza. Aho noneho turakumva. Okay. Azavuga ngo bakatinde kaya harya. Oya ntabwo ari gutindika yangira ngo wenda n'imyaka ndagira ngo nayo wenda irakuza. Ahubwo uragerageza bikurikiranye. Na uti myaka. Oya yakage bazavuga ngo buza bushira ati bushishuka. Mo sorry kabisa nabagoye baza ikihe cyose ga bazavuga bakuru nibyayituma sibayicunguje amaramba gihe byinshi abana baba bagufasha n'abandi muri kumwe ariko nyine bise nari mbimenyere bundi no kuri zombi ijambo rya mbere ndabaramukije mwese n'ukuri muranyumva yego turakumva cyane nari mvuze ati ndabaramukije mwese Imana ibahe umugisha ibitekerezo byiza mufite kandi ndashaka ko mumpeza little bit introduction to give me idea how I can enter to this conversation if you can what you are looking for the mostly yes no mama Rose reka tubashe kuguhezeza summary y'impamvu twagutumiye nubwo twari twabikubwiye mu gikari ariko nanone ntago byatuma tutabisubiramo no kugira ngo nabandi batari bafite information z'uyu mutumi ngo babashe kugumva rero twagize dukunze guhurira aha hantu tugaruka kenshi ku karengane k'imfungwa zacu zifungiwe Kinshasa uburyo abantu bacu bafatwa bakabakura mu minembwe uvira ibukavu bakajya gufungwa Kinshasa kandi tuzi ko neza yaba ari uvira ibukavu zagoma naho hari ama prison so tuza kubona ko harimo akarengane gakabije cyane ikindi nuko bafatwa bakajya gufungwa ntibabazwa bashirwamo aho ngaho ntibabwirwa icyo bafungiwe ibintu bisa nyine n'akarengane mu buryo butumvikana niyo mpamvu twaje hano ngo ubashe kuganira abantu kumwe mu bantu banyuze muri uwo nzira y'umusaraba yo gufungwa ejo bundi twabonye afatwa n'undi mubyeyi mama bintu ngira ngo twabigarutseho cyane muri aya maspace tuvuga uburyo ari ajanywe umuvyeyi w'umunyamurengwa nakuri ya gutabana akajya gufungwa mu buryo budasobanutse nguko rero icyo tugira ngo uyu munsi ubashe kuganiriza abantu okay murakoze mami yasore simbizi data muri hangana akenshi iyo oya nkugire tugire aza tugire ngo nuko biba bibabaje kuruta ibyo muturana n'ibyo mutura mubona ariko ibi biganiro n'ibyo tuba duhaye twibwira twenyine kandi tubizi ko kuburambuye ariko icago njewe ikintu kiza kintera cyane nuko kenshi tuzatugira opportunity tukazitakaza watekereza n'abatubanjirije ukumva exit twari dukwiriye gucamwo twarayitakaje bikaza biba kakwa kundi bazavuga ngo nyamwibukira nyuma ngo yayikubise ishenyi ngo amara aravuga ngo mpore biheko aza kwibuka kera yaseshe kana karengane wa muhungu wa karukerwa kajonge niwe ngo wahuye n'aba bacu tubana ngo yamashika atangira kumukubita ngo baravuga ati se nika abantu bazarwana batatonganye ngo arababwira ngo se ntibatonganye kera nuko uzasiga gusa bahura bakarwana ntitwatonganye kera ahasigaye ni ukuzaduhura icyo umubonye ugakubita nta kundi intonganye kera zari settings
aka karengane murabizi namwe sakanone kandi jewe nimba twese tuvuga ururimi rumwe hari abantu bo muri noro ahari bari muri mwebwe nibashake babe n'abakomoka mu Rwanda aho bari hose kubera urupfu rwacu twese ruturimo hari giye kenshi turangara nzatekereza ariko kandi urukuro kuravuga ngo abantu bamaze iminsi bafungwa muri twebwe twese ndibaza none ko murabazanya kubisubiramo ni sawa kubera kuko all the solution come from talking sasa nashoboraga kubabaza ese muri ko muriga ico mushaka kubikoraho yes nubundi ahangaha turi duratwise yisukari yo kubasura abantu bose dukunze guhurira kuri amba space haro tumaze kugeza mu bantu hafi 30 bitanze ndetse baranahigura mu buryo twatekereje ko tutakora kino kiganiro cyabo tutari tudafite gahunda yo kujya kubasura nubwo tutari kumwe hariya ariko nanone tuzirikana kababaro barimo iyo gahunda irahari abantu I think byatangiye 2 days ago abantu bari kumakwitanga kandi turanakomeje nabandi bari kuza muri space ntago icyo gikorwa kirasozwa icyo gikorwa kirahari cyo kubashakira isukari no kwifatanya nawo mukababaro bari reka nunganire uyu mugabo Jenzo mama mapendo ikindi tugira ngo muzukuri ngo muze kudufashaho kamwe abantu babaye hariya mwabaye mu karengane gakomeye kugeza ariko gakomeje n'uyu munsi muzukuri ni no kugira ngo dusobanurire n'abantu bacu uyu munsi hari abantu bacu batumva ko ari akarengane duhura nako ahubwo bakumva ko abantu bacu ari ugufungwa kimwe n'abandi bakongomani bakumva ko bakoze ibyaha kimwe n'abandi bakongomani izo twose dufite abantu muri twebwe b'abanyamurenge b'abanyamasisi baza ahangaha bakaza kudusobanurira ibintu nk'ibyo ariko tukifuza ko mbere yo kugira ngo tubimenyeshe n'abanyamahanga cyangwa se abandi bantu twebwe ubwacu twakagombye kumenya ikibazo dufite tugahaguruka tugashakisha ubuvugizi mbere yo kugira ngo tunagere no ku bandi bantu ariko twebwe ubwacu twumva n'ibintu kimwe ibyo biri mu bintu tugira ngo mudufashe gusobanurira abantu bari ahangaha ndetse natwe ubwacu iki kintu hariho abantu batacumva rwose bakubwira ati gufungwa ni ibisanzwe s'abanyamurenge bafunzwe bonyine s'abatutsi bafunzwe bonyine ariko mu gihe twe tubona ko hariho umwihariko nko kumaze kubivuga ati ico batuziza ni kimwe b'abanyamurenge b'abanyamasisi ico batuziza ni kimwe none se nimba ari kimwe ni gute kandi kiza tukagihuriraho n'abandi bakongomani muri rusange ako kantu nako uze kugira bo imana iguha umugisha ico gusa nukuri for somehow ico nari mpaye mvuga mushaka kubikoraho suko tutanga amafaranga kubera amafaranga just niko kumubwira ngo turi kumwe cangwa niko kuvuga ngo reka ducire mu kanwa adusimbuka aje kutubona amenye gusa ko hari ababo cangwa bamenye ko agira bene wabo cyangwa hagire abamutekereza ariko icyo nari mpaye nshaka cyane ni ukuvuga ngo se turi ko turashaka icyo tugikoraho cy'ubuvugizi nkatwa aba just population just community like that n'ukuri biza bitangaza n'ubu bimbabaza mu mutima ibimbabaza njewe namaca ni kutumva kimwe ariko mu by'ukuri iki cyari kibazo jewe nabazaga Imana yo mu ijuru kayibaza ntari nigeze mbonera umuti kandi nkababara nkababazwa n'Imana mumbabare kubivuga cyo n'Imana data irabizi izi bitekerezo byanje kuko icatumye mpaguruka kavuga navuze atari uko nyize navuze gusa mbonye mvuye ku butaka ngeze ahantu no vugira nazaga ntekereza ngo nubwo ntubwira umuntu sinaru ntarurimi navugaga ziyo mpayenja ariko narinzi ngo mana ahubwo nzobwira n'igiti igiti umunsi umwe umuntu azocicaramwo amenye kwa aya magambo nahavugiye kubera karengane njewe n'ukuri bana b'Imana
hari harakarengane kaza kaba tuvuga ngo abantu muri mu gihugu nyine gihugu kigaterwa batewe twafashwe bo bavugira mu ncamake gusa iyambo rya mbere kwihishe amezi abiri n'abaturanye b'inshuti bakatubwira ati inshusho yanyu kugaragara hanze n'ukuri nta wihaye welcome twihisha mu nza amezi abiri nyuma y'amezi abiri dutekereza ngo ibintu byoroshye ngo abantu batari abasirikare twafunzwe kaba criminel twafunzwe abandi baza kutwiba leta haje imodoka za kamionete zitatu zije gufata inzu twara amafamiye atanu gusa ayo mafamiye atanu barinda abantu barakinga kuko bari bazi neza 100% nta kintu bari ko batuziza tibari ko batuziza ko badusanze ku rugamba tibari ko batuziza ko twagiye kugambanira umuntu gusa bazaga batureba bakavuga ngo taranzuru naye ngo ni murebe izuru igiwe bakavuga ngo tanga ngo tala yelonge naye bakakubwi icho ngwese ngo niryo zuru mbo nko guhumza no guhumura amafamiye atanu mwijoro rimwe ndibuka umwe bacu bari bagiye bafushwe nohereza abana umwana umwe nti irukugenda ubwire famiye anaka nimba bafite nkandu bokwihisha iyo famiye bidatinze twagiye kwicaho bariko bagenda bakwicayeho ikamyoneti aha iruhande babashize babwire gute twese mu minota isaha imwe amafamiye atanu gusa muri site yose yo muri Gasayi yo y'ubujimayi tuzwisanga muri keje imwe bene data ukuntu bagiraga abatware bacu ibyo simbi basubira.